ubundi hari ikintu Imana yakoze kidutera guhora dushima. Kubw'urukundo rwa Yesu Kristo, kubw'urukundo Imana yadukunze, yavuga ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo abe impongano y'abari mu isi bose. Ubundi iyo niyo fondateri yo gushima, niyo fondasiyo yo gushima. Dushima kubw'urukundo Imana yadukunze ikaduha Yesu Kristo. Haleluya. Iyo niyo fondasiyo, niyo fondasiyo umuntu agomba gushingiraho mu gihe ibintu bitagenze neza, mu gihe urwaye, mu gihe hari ibyo wasengeye bitashubijwe, mu gihe hari ibyo wingingiye bitakunze, mu gihe ibintu bitameze neza, uracyafite impamvu zo gushima. Muri byo yavuze ngo mfite impamvu. Haleluya. Uracyafite impamvu zo gushima kuko Kristo yarapfuye ku musaraba kubw'ibyaha byawe. Uwiteka Mana ikomeye, Mana y'imbaraga, ndagushimye kandi ndaguhimbaje. Mushimiye kubw'uyu munsi mwiza umpaye, mushimiye kugira neza kwawe. Wera urakiranuka, kandi Imana ihwanye nawe. Uyu mwanya Mana ngiye kuganira n'ubwoko bwawe ijambo ryawe, ndakwinjize kugira ngo unyuzuze amavuta, umwuka wawe w'ukuri azambeho. Sengeye Mwami Imana umutima wanjye kugira ngo Mwami we connect nawe. Ndashaka presence yawe muri iri jambo, ubwiza bwawe bumanuke. Kandi nsengeye Imana uyu muntu uza kumvira ijambo rifasha ubuzima bwe, rifasha ubugingo bwe. Mana yacu, ahari ishobora kumugeraho yihebye, ishobora kumugeraho ababaye, ishobora kumugeraho ashobewe, umugirire neza. Reka Mwami Imana wasubiye inyuma rimugarurire mu bwiza bwawe. Reka Mwami Imana wavuye mu byiringirwa asubire kwiringira. Reka Mwami Imana wasubiye inyuma mu bintu bitandukanye umugarure kuko ushobora byose. Ndasenga rero kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze kubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Bene data bakundwa, ndishimye cyane kubw'uyu munsi. Kuri tariki turashima Imana ko itwongera igihe cyo kubaho. Muri ibyo yaravuze ngo ntacyo twatanze ngo dukunde turare, kandi ngo abatarageze ayo mahirwe ngo nabo si ku bwabo, kuko nta muntu n'umwe wanga kuramuka. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe kuko ikurinze, Imana ishimwe kuko ikubera amaso. Isi ifite ibintu bishoberanye, bibabaje, bidakunda, binaniranye, biruhije, ariko iyo umuntu w'Imana byuka akaramuka aba ari umugisha. Imana ihabwe icyubahiro. Rero uyu munsi rero nateguye ijambo Imana yampaye kugira ngo tuganire. Ni ijambo tuza gusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi, igice ni icya 4 uhereye ku murongo wacyo wa 4 turageza ku murongo wacyo wa 7. Abafilipi igice cya 4 uhereye ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 7. Niyo magambo y'Imana tugiye kuganira. Haravuga ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishime, ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Umwami wacu ari bugufi, ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Umurongo wa 7. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Haleluya. Bene data ndagushimye, ndakunezerewe cyane kuko ujya ukurikirana iki kigisho cyacu. Ndakunezerewe cyane kuko ujya ukurikirana Umukiza TV. Uyu munsi rero ijambo ry'Imana rivuga ngo twishimire mu mwami. Haleluya. Twishimire mu mwami. Mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Mujye mwishimira mu mwami iminsi yose. Cyo kigisho cy'uyu munsi. Haleluya. Haleluya. Turaza kuvuga kuri iri jambo rivuga kwishimira mu mwami. Tuvuga kuri uyu murongo wa 5 avuga ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Tuvuge n'ahangaha ngo nimukiganyire, ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana,
mubisabiye mubyingingiye mushima. Aya magambo tugiye kuyaganiraho. Ndagusaba kugira ngo ibiganiro byacu bica ku Mukiza TV, ujye ukora subscribe, ujye usharinga n'abandi, ujye udukorera like, uzaba dushyigikiye cyane, Imana izaguhereza umugisha. Hanyuma rero reka tuvuge kuri ijambo ngo mujye mwishimira mu Mwami. Ubundi ubuzima tubamo ni ubuzima navuga bufite ibyiza n'ibibi. Dufite ubuzima bufite negative na positive things, ibintu bibi n'ibyiza. Kandi uko umuntu aremwe mu marangamutima ye, iyo ibyiza bije ku muntu arishima. Urugero, ushobora kumva ngo wazamuwe mu ntera, wakoraga mu kazi runaka, Imana irakuzamuye, automatically uhita wishima. Ushobora kumva ngo wabyaye, automatically urishima. Niko ibintu bikoze, niko umuntu ameze. Ariko biragoye umuntu kubwira ngo ishime mu gihe uri mu gihe cy'ibibazo, ishime mu gihe uri mu ngorane, warwaje ishime, wapfushije ishime, wagize ibibazo ishime. Biragoye. Ariko ijambo ry'Imana ngo tujye twishimira mu Mwami iminsi yose. Yewe niko Pawulo yavuze ngo nongeye kubivuga ngo nimwishime. Haleluya. Ibintu rero wabihuza ute? Ni gute umuntu ashobora kwishima ari mu gihe byiza, akishima ari no mu bihe bibi? Ntabwo Imana yatubwiye ngo tujye twishimira mu bibazo, ntabwo yatubwiye ngo tujye twishimira mu makuba, ahubwo yaratubwiye ngo tujye twishimira mu Mwami iminsi yose. Haleluya. Tujye twishimira mu Mana igihe cyose. Ubundi hari ikintu Imana yakoze kidutera guhora dushima. Kubw'urukundo rwa Yesu Kristo, kubw'urukundo Imana yadukunze, yavuga ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo abe impongano y'abari mu isi bose. Ubundi iyo niyo fondateri yo gushima, niyo fondasiyo yo gushima. Dushima kubw'urukundo Imana yadukunze ikaduha Yesu Kristo. Haleluya. Iyo niyo fondasiyo, niyo fondasiyo umuntu agomba gushingiraho mu gihe ibintu bitagenze neza, mu gihe urwaye, mu gihe hari ibyo wasengeye bitashubijwe, mu gihe hari ibyo wingingiye bitakunze, mu gihe ibintu bitameze neza, uracyafite impamvu zo gushima. Muri byo yavuze ngo mfite impamvu. Haleluya. Uracyafite impamvu zo gushima kuko Kristo yarapfuye ku musaraba kubw'ibyaha byawe. Haleluya. Haleluya. Mwene data urankurikiye, wowe uzumva ubu butumwa, sinzi situwasiyo urimo, sinzi ibigeragezo urimo gucamo, ariko uracyafite impamvu zo gushima kuko Kristo aracyicaye ku ntebe y'imbabazi, kuko Kristo yaragucunguye. Mujye mwishimira mu Mwami igihe cyose. Imana atubwira ngo nituba twageze mu bigeragezo, nituba turi mu bibazo, nituba turi mu bitugoye, dufokasinge ku Mana, apana gufokasinga ku byo turimo. Iyo urebye ubunini bw'ibyo urimo gucamo, ntabwo umenya ubunini bw'Imana. Haleluya. Iyo urebye ubunini bw'ibyo Satani akubwiye ngo ibi birakwica, ntabwo umenya imbaraga z'Imana ziri behind. Hari imbaraga z'Imana zikorana natwe mu ibanga zituma tudapfa. Imbabazi ze nizo zituma tudashiraho. Turacyafite impamvu yo gushima. Haleluya. Uracyafite impamvu yo gushima kuko Imana iri kumwe nawe. Imana hari ibyo irimo gukora mu ibanga, hari intambara irwana tutabireba. Nubwo wenda hari ibyo irimo gusengera bidakunda, wasabye Imana akazi nturakabona, wasabye Imana urugo nturarushinga, hari intambara irimo gucamo mu muryango, hari situwasiyo itarimo kugenda neza, ariko Imana bivuga ngo mujye mwishimira muri njye. Zamura ibiganza yereza Imana icyubahiro umuntu wumva ubutumwa. Jya wishimira mu Mana. Imana irahari kandi Imana irakora. Mujye mwishimira mu Mwami iminsi yose. Maze Pawulo umva ukuntu yabishimanye ngo yewe mbega nk'umuntu uri confident, yewe nongeye kubivuga ngo nimwishime, nanjye nongeye kubivuga ngo nimwishime. Nanjye mbabwira mfite ibingerageza, huye n'intambara nyinshi. Mana yarambwiye ngo izandindira i Kigali, byari ibihe bigoye.
nari mfite akazi nkora ahantu meze neza, akazi kaza guhagarara. Imana niyo yongeye nyine mu kazi arambwira ngo nzakurindira i Kigali. Haleluya. Nzakurindira i Kigali cyakashwe gise nzandinda se kubera ikintu mfite ikibazo kinari mfite akazi mfite n'amafaranga. Ariko naje kubibona nyuma akazi gahagaze. Turacyafite impamvu yo gushima. Dufite Imana iturebera the future mu gihe twebwe tuba tukiri muri the present cyangwa se na the past. Imana yacu ireba iby'imbere kurusha uko twe tubibona. Niyo mpamvu inadusezeranya ikatubwira ngo ndi kumwe namwe, nimunyura mu mazi zaba ndi kumwe namwe, nimugira mu migezi ntizabatembana. Ibizi ko imbere hari imigezi, ibizi ko imbere hari intambara, ibizi ko imbere hari imiriro, ikavuga ngo rero ngo mwikomeze, ntimutinye, ndi kumwe namwe. Turacyafite impamvu yo gushima. Haleluya. Nongeye kubivuga, wowe ubabaye, wowe wihebye, ishimire mu Mwami. Oya nawe ngwiye ngo wishimire mu kababaro urimo. Kura amaso ku bibazo urimo gucamo, kura amaso ku ntambara urimo gucamo, kura amaso ku gahinda urimo guhura nako, ushimikire gufokasinga ku Mana. Nshuti yanjye uri mu bwato bw'ibibazo n'ingorane, tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. Tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. Uracyafite impamvu yo gushima Imana. Nukura amaso ku byo urimo gucamo ugatumbira Yesu. Niko Paulo yatubwiye ngo tujye twishimira mu Mwami. Kwishimira mu Mwami ni ugukura amaso yacu ku byo turimo gucamo, tugakura amaso ku byo turimo kubona, tugakura mu maso muri ntibishoboka, tugakura amaso mu magambo y'abantu, tugakura amaso mu bidukikije, tugasigarana amaso yacu tuyahanze ku Mana. Focus on God. Tugafokasinga amaso yacu ku Mana. Niyo mpamvu icyo gihe cyose tuzasigana impamvu zo kwishimira mu Mwami. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Umurongo wa 5 uravuga ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose, Umwami wacu ari bugufi. Imana ishimwe cyane. Ineza yawe imenywe n'abantu bose, Umwami wacu ari bugufi. Ineza yawe, kugira neza kwawe. Nshobora kubivugaho ibintu bibiri aya magambo. Ineza yawe, ari kuba uri umuntu ugira ineza, uri imvugo nziza, uvuga neza, abagushakiraho ibyishimo babishakira kuri wowe, abashaka amagambo meza ari wowe ariho. Niko Imana itubwira ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Haleluya. Ineza yanyu, kwishima kwanyu, ibyiza byanyu abantu bose babiboneho. Umuntu ashobora hari abantu b'abanyamwaga babaho, korana amagambo mabi, horarakaye, ahora tontoma, horagira iki, ariko Imana suko iduhamagara. Umuntu w'Imana ahorana ineza aho yaba ari hose. Hari abantu baba bari muri za biro, wamusanga makagushihura we, akubwira nabi, ukibaza se nk'uyu muntu ko tutararanye, ko tutavuganye nabi, ko ntacyo napfuye nawe, haranzize iki. Uzi ikintu aba yamisinze, ababurira ijambo rivuga ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Hari umuntu uvuga neza yageze muri family we, ariko ahandi hantu akankama avuga nabi, utamenya icyo yabaye. Ariko Imana atubwira ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Icyo ni icyambere, ni kuba ufite ineza. Bakavuga ngo ariko nguzi George ngo agwa neza, nguzi runaka agwa neza. Nta n'ikintu watanze, nta kintu cyakuvuye mu maboko wenda ngo watanze, agwa neza, agira ingeso nziza, avuga neza. Ndiyo niba ari ikintu kimvuna, ni umuntu uvuga nabi. Umuntu uvuga nabi aramvuna. Ushobora kumbwira neza ukankoresha akazi nkagakora nkatutuka, nkatanumva nishimye kuko wambwiye neza. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Yewe muntu wumva ubutumwa usanzwe nta neza ugira, horana umushiha, ntuvuga neza mu kazi runaka, mu bo mubana, muri karitsiye, muri korali, mu nshuti, mu bavandimwe, bakuziho gukankama no kuvuga nabi. Uyu munsi ijambo ry'Imana akubwira ngo ineza yawe imenywe n'abantu bose. Haleluya. Haleluya. Paulo yandikiye Abaroma aravuga ngo, ababwira amagambo avuga ngo mu Baroma igice cya 2 ku murongo wa 7 arababwira ngo
turebe ukuntu yababwiye. Abaroma igice cya 2 murongo wa 7. Igice cya 2 murongo wa 7 yababwiye ngo abashaka ubwiza, icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora. Haleluya. Abashaka ubwiza, icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora. Abashaka ubwiza, icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora. Ineza yawe imenywe n'abantu bose. Icya kabiri nshaka kuvuga ni ugukora neza. Noneho hari ukugira ineza ukabaho ugwa neza, noneho hari no kugira neza. Nabyo bigomba kumenywa n'abantu bose, ugafasha abantu, ugatabara abantu. Ni Petero wabivuze, yavuze ngo musengerane, musabirane. Barishimye cyane. Musengerane, mutabarane mu miruko, reka kugira neza kwawe. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa ngo babishakishe gukora neza badacogora. Nicyo nashaka kuvuga. Kugira neza kwawe kumenywe n'abantu bose. Haleluya, haleluya. Gira neza wigendere, gira neza wigendere, kuko ineza y'umuntu nimutera gukundwa. Gira neza wigendere, gira neza wigendere. Ineza yawe imenywe n'abantu bose, nturobanure ku butoni. Ubu ngubu dufite abantu barobanura ku butoni. Muri korali ugasanga abakire baraziranye, muri karitsiye abaturuka hamwe baraziranye, abakora ahantu hamwe baragendana. Ubukwe bwatashye kwa runaka ihamagaye abo biganye gusa. Ariko Imana iratubwira ngo ineza yayo imenywe n'abantu bose, kuko umwami wacu agiye gute? Ari bugufi, ari bugufi. Haleluya, haleluya. Icya gatatu Pawulo yavuze ngo ntimukagire rero icyo mwiganyira. Nimwishimira mu mwami mukagira ineza, ntimukagire n'icyo mwiganyira, ntimukagire n'icyo mwiganyira. Ahubwo ngo ibyo mushaka ngo bimenywe n'Imana yanyu gusa, mubisabiye, mubyingingiye kandi mushima. Pasiwadi 3 zituma umuntu asoza: gusenga, ugatitiriza, ugashima. Ntimukagira ikintu mwiganyije. Nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko ihoraho imenye ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo, kuko igintu gishibenkwiriye, umunezero n'umubabaro byose abinzaniramo amahoro. Ntimukagire ikintu mwiganyira. Ibyo mushaka byose ngo mubibwire Imana, ngo ariyo ibimenya gusa. Kandi turi makema nk'uko mbona utakiye abahisi n'abagenzi, ngo abantu buntu bakagukwena, ngo bibwire Yesu ni umukozi w'umuhanga, ngo shinyiriza, ngo wikwiha rubanda. Hari igihe umuntu ahura n'ibigeragezo n'intambara n'ibibazo, noneho akagenda atakira abahisi n'abagenzi. Si uko bimeze. Naniba kwihana ibibazo si byiza. Niba ufite ibibazo, shaka abantu bo kwizerwa, shaka umuntu wo kwizerwa, muganire, biruhura umutima, ugahumurizwa. Ariko wigenda wasasa ahantu hose. Muzi ibyanjye, muzi ibyo mu rugo rwanjye ukuntu byagenze, muzi umugabo wanjye, muzi abana banjye, muzi ukihereza isi. Oya, garuka. Mwana mama nimukiganyire. Muri Matayo niho babivuga neza ngo nimukiganyire, ngo mwibaze ngo tuzaga iki, ngo cyangwa tuzanywa iki, ngo tuzambara iki. Ngo mbese Imana ngo ntifite ibyo byose. Ngo si Imana wo kwihereza ibishwi, ikagaburira inyoni, ikambika uburabyo, ngo mwebwe ngo izabuzwa n'iki kubibahereza, ngo mwaba afite kwizera guke mwe. Haleluya. Imana izi ibyo dukeneye ibiryo. Nimukiganyire ngo mutakira abahisi n'abagenzi. Imana izi ko dukeneye imyambaro. Nimukiganyire. Ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye kandi mushima. Haleluya, haleluya,
haleluya. Wowe ukurikiye buno butumwa, ndakwinginze iri jambo ry'Imana ni ukuri rigere mu mutima wawe, rigira icyo rihindura muri wowe. Reka ibyo usaba kwe kubibwira abahisi n'abagenzi, bibwira Imana. Reka kwiganyira, va mu kwiganyira, bwira Imana, izakugirira neza. Imana izagutabara, wikwiganyira. Kandi ikindi mu gusenga kwawe ugomba kumenya ibi bitatu. Ugomba gusenga ubudasiba. Icya kabiri, ugatitiriza, ukinginga. Imana ntibayitegeka. Abantu bajya basenga ngo Mana, ngo uraho wicaye mu ijuru, ngo ntabwo uzi ibibazo nifitiye. Uraho ngo wicariye mu ijuru, ngo ntabwo uzi ibibazo ngo nifitiye. Oya, Imana ntabwo bayitegeka. Imana ntabwo muyizi. Imana ntabwo bayitegeka. Imana ni data. Imana ifite icyubahiro, ntabwo bayizi imbere uko biboneye. Imana bazi imbere baciye bugufi, bayisenga bayinginga uko ni Imana. Haleluya. Iravuga ngo nkunda bankunda, kandi abashakana umwete bazagera gute? Bazambona. Haleluya. Haleluya mwene data. Imana ikugirire neza rero. Icya kabiri, icya gatatu ugomba kumenya ni ugushima. Nubwo wenda hari ibirimo gusengera bitari byasubizwa, hari intambara irimo gucamo, ariko hari n'ibyo Imana yakoze. Niba hari ibanga, niba hari ikintu gishimisha Imana, ni ukwishima. Ni ukwishima, ukayishimira mu byo aho igutambukije. Nta mpamvu n'imwe ufite yo kudashima Imana. Hayi, ushaka kuvuga uti wenda ntabwo Imana yakoze ibingibi, ariko no kuba uriho byonyine gusa nishima. Haleluya. Hariho abapfuye, hariho abatakiri mu mubiri bapfuye. Imana itugirire neza rero. Ugomba kumenya ibi bintu bitatu mu isengesho ryawe. Ugasenga, ugasaba Imana ibyo ufite. Icya kabiri, ukabyingingira, ntucike intege. Icya gatatu, ugashimira Imana ahigejeje ikora. Ugashima Imana ahigejeje ikora. Ndimo gusoza azi conclude, ndashaka kugira ngo mbabwire yuko Imana idukunda. Yatubwiye ngo tujye twishimira mu Mwami. Abafilipi ni igice cya 4 n'ubusanzwe. Yavuga ngo mujye mwishimira mu Mwami iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga ngo nimwishime, kandi neza yanyu imenywe n'abantu bose. Umwami wacu ari bugufi. Mukagira icyo mwiganyira, aho ibyo mushaka byose bimwe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Karindwi, nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose, ayo umuntu yamenya, azarinda imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Haleluya. Amahoro y'Imana rero abane namwe. Ubwiza bw'Imana bubane namwe. Wowe kuri iki kino cyigisho, ugifungura kino cyigisho, Imana igukorera imirimo. Ntabwo dukoresha amajambo Mukiza TV we nawe tuvuga ngo hano ngo niyo wari ubutumwa bwiza ibiriri. Oya, ugifungura iki cyigisho hamwe no kwizera uza kubikorana, uza kumva ubu butumwa, Imana igukorera imirimo. Ndasenga Imana kugira ngo wowe wumve iki cyigisho, ndasenga Imana kugira ngo ubu butumwa nibukugeraho ugire icyo bihindura mu bugingo bwawe. Amahoro y'Imana rero aruta y'umuntu wese yakwibwira ahebuje rwose, abane n'imitima yanyu, arinde imitima yanyu. Imana itugirire neza cyane. Reka dusenge. Ndashaka gusengera wowe muntu w'Imana, uruhijwe n'ibibazo, uruhijwe n'ibigeragezo, ufite ingorane, ufite ibibazo. Ndashaka gusengera kugira Imana ikugirire neza. Ndashaka gusengera utarakira agakiza, utaramenya Imana, bisituragoringa n'isi, taramurikirwa n'umucyo w'Imana, kugira ngo Imana ikugirire neza. Kandi ndashaka gusengera nawe ufite warakijijwe, wabanye n'Imana, ariko ibyaha biranga ndagukurura, usubira mu byaha, usubira mu byo wari urimo. Ndagira ngo nawe musengere Imana ikugirire neza. Reka dusenge Imana Data twese, se umwami wacu Yesu Kristo, ngarutse nongera nkushima yuko uri Imana yumva gusenga. Ijambo ryatubwiye ngo tujye twishimira muri wowe. Wari ubizi ko kwishimira mu bibazo bidakunda binahangayikishije. Biza rero tujye twishima ko Kristo yadupfiriye, twishimira imbabazi zawe. Nkweretse uyu muntu Mwami Imana utaramenya Kristo,
utaramenya ubuzima, udafite ubuzima kugira ngo bumuhe, amenye agakiza, ahindukira ave mu byaha, akumenye nk'Imana, kuko kumenya wowe nibwo bugingo. Ijambo riratubwira ngo ufite uwo mwana ngo afite ubugingo, ufite Kristo aba afite ubugingo. Nsengeye uyu musore, nsengeye uyu mukobwa, nsengeye uyu mama, nsengeye uyu mupapa, nsengeye uyu musaza, nsengeye uyu mukecuru, nsengeye abantu bose bazumva ubutumwa, kugira ngo umuntu uzumva ubutumwa atarizera agakiza uzakamuhe, akumenya gusobanukirwa. Nsengeye umuntu wari warakijijwe agasubira inyuma mu gushyize mu maboko. Mana, ijambo ryatubwira ngo babarira abihanye by'ukuri. Ni ukuri umuntu nakwikubita imbere akihana akagusaba imbabazi, umubabarire kuko yakiciye ku ntebe z'imbabazi. Ndamusengera kugira ngo umuhe izo mbaraga, yongera kumenya, yongera gusobanukirwa. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nsengeye umuntu rero Mana urimo uca mu bigeragezo, urimo kurwana intambara kuri iyi si, hari sinzi umuntu byaba arimo bimugoye, ndamusengera kugira ngo mugirire neza, imbabazi zawe zimubeho. Abarwaye, abashoje, abarushye, abaremerewe uburyo butandukanye, abantu bagushyize mu maboko. Izina ryawe ririhabwe icyubahiro kuri kandi Data, nsengeye itorero ryawe, nsengeye abapasitori bose, nsengeye abavugabutumwa, nsengeye abahanuzi, nsengeye abantu b'impano zitandukanye, kugira ngo itorero ryawe ryubakwe rikomeye, bagushyize mu biganza, kugira ngo ukomeze kubayobora no kubagirira neza. Umwuka w'ubwenge ube kuri bo. Nsengeye igihugu cyacu Mwami, nsengeye guhera kuri Perezida wa Repubulika, kumanura mu baminisitiri, ukagenda mu badepite, mu basenateri, mu ngabo z'u Rwanda, muri polisi, ab'inzego z'ibanze, abameya, abagavana, executive b'imirenge, Mana, abo bose bagushyize mu maboko. Nsengeye igihugu cyacu Mana, ugihe uburumbuke, ugikize izi ndwara z'ibyorezo, ugikize Covid, utugirire neza kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mushize imbere Mwami Mana ubuyobozi bw'igihugu cyacu, ukomeze kuduhereza amahoro aganze. Urakoze rero kubyumvise kandi ubanye natwe, ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Bene Data rero ndabashimiye, tuzakomeza kubana n'ubutaha. Mukomeze musure iyi YouTube channel yacu yitwa Umukiza TV, mubane natwe, mwumve ubutumwa kandi mudushyigikire. Mudushyigikira gute rero? Mudushyigikira bikomeye twifuza nuko mudukorera subscribe. Hari ahantu hari akantu gatukura hitwa subscribe, ukandaho gusa byonyine ubu dushyigikiye cyane. Ikindi kandi hari ahandi hari akantu kakaviga ni like, ukandaho naho udushyigikiye. Hari na hasi handitse comment, uramanuka ukadushyigikiza ijambo ukatubwira uti mukosora iki cyangwa turashima Imana ku bwanyu, ntago wabura icyo tubwira. Nene Data turabudushyigikiye. Ikindi kandi uburyo bukomeye kurusha ubundi bwose ni uko ufata ubu butumwa ukabwohereza inshuti zawe, magroup wa WhatsApp, kuri Facebook, kuri Instagram, kuri abantu bose bakumva ubutumwa bwiza. Ubu dufashije gukora umurimo w'Imana. Imana ikugirire neza rero wowe ubanye natwe, naho ubutaha kugira amahoro y'Imana. Murakoze.